Nubwo urugendo ari rurerure, iherezo tuzaruhuka. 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 Nubwo urugendo ari rurerure, bene data, tuzaruhuka. Imana yacu nishimwe cyane. Nubwo urugendo ari rurerure, ariko iherezo ririho ry'ibintu byose. Urugendo rw'ubupfakazi, urugendo rw'ubupfubyi, urugendo duhuriramo n'uburwayi, urugendo duhuriramo no gupfusha, urugendo duhuriramo no kwangwa, urugendo duhuriramo n'ibibazo byinshi. Umuririmbyi araririmba ngo nubwo urugendo ari rurerure, ariko iherezo tuzaruhuka. Ku bakirisito biringiye Uwiteka, nubwo bari kubabazwa, nubwo bari gutotezwa, nubwo badafite mu isi aho bakomanga, ariko mwihangane, Uwiteka Imana musenga, Yesu nashimwe, azarangiza byose. Umunsi umwe muzahanagurwa amarira, umunsi umwe tuzahanagurwa amarira, kuko umukristo aho ari hose afite urugamba arwana. Imana itugirire neza, urugamba rushaka kumusubiza inyuma, urugamba rwo kumva ko nta cyizere abantu bagufitiye, urugamba rwo gutakaza ubutunzi, urugamba rwo gucuruza ugahomba, urugamba Yesu azarurangiza. Imana itugirire neza, urugamba cyangwa se urugendo enetanduwayagide. Reka mbwire abantu nti ubu nubwo urugendo ari rurerure, ariko iherezo rirahari. Imana itugirire neza. Sinzi igihe umaze ugeragezwa, sinzi igihe umaze utotezwa, sinzi igihe umaze. Imana itugirire neza, ariko reka nkubwire ngo iherezo rya byose rije mu maso y'Uwiteka, iherezo rya byose riraje. Rabaya sisimandodo ritakayamangaya, Uwiteka Imana nyiringabo raya sisimando tuterevo, aravugana nawe ti wowe urambiwe, haleluya, humura, urugendo rugiye kurangira. Imana itugirire neza, urugendo rw'amarira umaranye igihe, urugendo rw'ibyifuzo bitavaho, icyifuzo kimwe kivaho ikindi kikaza, ariko reka nkubwire ngo iherezo rya byose rirageze. Ihangane ukomere, ihangane ushikame, usenge ubutitsa, usenge buri munsi. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Wibaza ngo mbega ibi bizarangira ryari? Wibaza ngo mbega ibi byo ni ibiki? Ariko reka nkubwire ngo mu maso yawe birasobanye, mu mutima wawe birasobanye, wabuze igisubizo. Ariko reka nkubwire ngo urugendo nubwo ari rurerure, ariko ruzarangira. Humura, hari ugufashe ukuboko. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Umva wa mudamu we, Uwiteka Imana ari mu byawe. Wa mugabo we, Uwiteka Imana ari mu byawe. Wa musore we, wa mukobwa we, o Data wa twese nashimwe. Reka nkubwire nti Uwiteka akuzaniye igisubizo. Nubwo ubona ko urugendo rwari rukunaniye, ndetse wari ugiye kurambika intwaro hasi, ndavuga intwaro yo gusenga, ntabwo ndi kuvuga intwaro z'imbunda, oya, ndi kuvuga intwaro yo gusenga, intwaro yo kwizera. Wari uyirambitse hasi, ndetse wari uvuze ngo iby'Imana mbivuyemo, ngo kuko nta kintu imariye. Ariko reka nkubwire mwene data, nshuti y'umusaraba, reka nkubwire ngo Uwiteka Imana agufite mu biganza. Haleluya, haleluya. O Data nashimwe. Uwiteka Imana aje kuguhanagura amarira. Yesu nashimwe. Ntabwo Uwiteka akanzwe n'igihe ubaye muri urwo rugamba. Reka nkubwire nti nubwo ubona wabuze ubutabazi mu bavandimwe bawe, ukabura ubutabazi ku mugabo wawe, ukabura ubutabazi ku mugore wawe, ukabura ubutabazi ku mwana wawe, ukabura ubutabazi kuri famiye yawe ya bugufi, ariko reka nkubwire ngo hari ukubereye famiye ya bugufi, uwo nta wundi ni Kristo umwami w'abami. Muri uru rugendo rero, nubwo urugendo ari rurerure, ariko ku iherezo ruzarangira. Yesu nashimwe. Reka nkubwire ngo igikuru ni uko wakomeza kwihangana, kuko ntabwo uzakomeza gusenga urira gusa, ahubwo igihe kizagera Uwiteka nawe aguhe guseka, nawe aguhe kunezerwa. Haleluya. Data wa twese nashimwe. Ntabwo iyo ndwara urwaye y'amagufa ariyo yananira Imana, ntabwo uwo mutwe urwaye ntabwo unaniye Imana, ntabwo iyo kanseri urwaye inaniye Imana, ahubwo Imana yabaye ikuretse gato kugira ngo ubanze ucurirwe muri iyo ndwara, kugira ngo uzavemo uri umukristo uhiye, uri umukristo uhamye, kugira ngo ibyo wirataga ubone ko Uwiteka ari we ubasha byose. Warivuje ubuvuzi bwo hirya no hino, amafaranga yagushizemo, ariko reka nkubwire ngo Uwiteka ntabwo akanzwe n'ibyo ngibyo. Imana itugirire neza kandi Yesu adufashe. Icyo Uwiteka agusaba muri urwo rugendo ni ukumukiranukira, ni ukumwegera, ni ukumugisha inama. Uwiteka Imana nashimwe. Haleluya. Reka nkubwire nti nubwo urugendo ari rurerure, urugendo umaze igihe ubabariyemo, reka nkubwire ngo Uwiteka Imana aje gushyiraho iherezo. Ubuntu n'amahoro bikomeze kubana namwe mu izina ryera rya Yesu. Amen.